Reka twongere tubasuze bakunzi ba Uwezo TV show ni TIG tura music kanda subscribe kandi like utwandikire comment ndetse unakoresha ya kabisa. Iyi ni indirimbo iri kuvugisha abantu benshi. Iyi ni indirimbo iri kurebwa cyane tugiye kureba byinshi mu biri kugenda abiyivugwaho. Ni indirimbo uwitwa Marina yakoranye n'uwitwa Region indirimbo yitwa Okay. Ngira ngo Region umwe mu bantu batunguye abantu benshi. Abantu benshi batangajwe nuko Region yaririmbye kabisa. Ni indirimbo irimo amagambo agiye aryoshye kabisa. Ngiye kugenda mbabwira byinshi biri kugenda biyivugwaho. Ngira ngo Marina haramwe mu magambo nakunze yatangiye agira ati nibazaga ko urukundo rutabaho ariko wowe warunkizemo ubu ni wowe nibonamo. It's okay ntacyatuma adutana. Ni amagambo menshi yagiye avugwa. Region agenda kubitamo imirongo ya danje. Marina nawe agenda amusubiza imirongo ya danje. Tugiye kureba ibitekerezo byaje kuba bigira gute byandikwa kuri indirimbo nyuma yuko igiye hanze. Nuwezo TV show kanda subscribe utwandikire like ndetse ugiye unadushyaringira kuko nibyagaciro. Amwe mu magambo ari kugenda avugwa kuri indirimbo nyuma yuko igiye hanze uyuba mwita permanent yagize ati summer hit Marina plus Region iko okay ahita shyiraho fire. Uyuba mwita Asima Sonia, wow, love it. Tindayikunze kabisa. Uyuba mwita hirya hino. Iyi ndirimbo ni nziza cyane kuraje Region uririmba neza ubonda kwitaho fire ndetse n'umutima. Undi bamwita Damour na Damour and Lasher Queen back again no kuvanga ari kuvuga ko umwami kazi yagize gute yagarutse ubwo ni Marina. Uyu bamwita Theo Arbaz Rwanda yagize uti wow that is hit c'est tout. Undi bamwita Ndabakize Warita good message okay akwitaho fire ndetse eno mutima. Count music amazing music song Marina Kongs kabisa. Undi yitwa Akayez Jade Die yagize uti summer hit ariko ndavuga ko indirimbo ari ya summer. Reka dutegereze turebe. Uyu bamwita Boke Media by the way Region surprise me on your coolest voice. Hano kuvuga ko yagaragaje ijwi ryiza cyane uyu mugabo yatunguye benshi. Uyu bamwita amashuka 250 yishobora kuba ari cano. Iyi ndirimbo ni fire. Faxman yagize ati indirimbo ni nziza wundi akoma amashyi. Dukomeze turebe undi bamwita amasengesho Anseri Region more hit kabisa ubundi nge na confirmye sana ahubwo kuki utaduha imizigo brother wallahi akwitaho fire ndetse akubitaho n'ikiganza uti hejuru cyane. Claude Nsengimana yagize ati Rijo sing like Kennison we yavuze ko aririmba nka Kennison sinzi namwe magenda mutubwira Rijo ni aririmba nka Kennison nkuko Claude ari kubivuga ntabwo mbize. Boke Media yongera avuga uti ibintu iyi ndirimbo igiye kugukorera uzabyirahira mu buzima abwawe bwose Marina Asweya. Undi yitwa Uwambaje Imana Cynthia Marina wacu sha hejuru cyane Mancheri Kongs kabisa case congratulations. Usafi Cinema cyakoza okay ni fresh Marina app Gitega TV show wala indirimbo yambanye ubuki Rijo uririmba neza. Ngibyo ibitekerezo bagiye batanga kuri indirimbo kabisa Region witwa Marina baririmbye yitwa okay ni indirimbo nziza cyane irimo amagambo yanditse neza. Genda urebe cano ya Marina iyi ndirimbo uyivibinge cyangwa se uyumve ni indirimbo nziza. Ni ibitekerezo twari tugenda tubasomera byatanzwe n'abantu bagiye batandukanye. Mwari kumwe na TIG Tura Music kanda subscribe like comment ndetse na share kandi nawe uduhereza ibitekerezo by'uburyo iyi ndirimbo wagize gute uri kugenda uyumva.